abantu batanya ko batanyajwe ako niko ka bantu mudukurikiye iki kintu mwacyumvise neza caho akarongo David ubwo bagace hakarongo ufite amakuru ngo hari abantu batagira gute nzira kandi none se yeguye putine arashe bisasu do ugiye mu gikorwa n'ibisasu mu mutwe ntabwo wumva ko hari change yakubayeho aya mavangingo araturuka he ndi gutekereza strategy shuti bakunzi bari ba ministry nongeye kubasuza kandi mbahaye kaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu munsi turi kumwe n'umugabo mwiza cyane witwa David Macha uraho neza David uraho Emma amakuru ya amakuru se waburiye he ahubwo ngenda hari muri iyi minsi inaha mu Rwanda rwose uru Rwanda rwacu abasore bamwe ntago ari bose mbere ngo yo gushyira umugore mu rugo cyangwa se umukopine we ngo abanza kumubaza niba nyara niba nyonga niba yaraciye imyeyo ibintu nk'ibyo urumva mu by'ukuri nibwira ko uyu musore niko byumva ubwo nawe uri bumbwire ibi bintu ajya kubaza umukunzi we ni ibintu aba yarabwiwe n'abantu urumva ati nyaboneka umugore mwiza n'unyonga n'unyara n'uwaciye imyeyo waciye imyeyo none iki kintu ugasanga kiri kuba ki cyangwa kiri kuba yo gutandukana yo kwangana yo gucana inyuma n'ibindi ibi bintu byo twabyita iki uzi ukuntu twabyita ni aribu ni CIA itakoze neza nibyo nakubwiye kuko murimo gukundana first of all murimo gukundana nta makuru mwafite ku wundi ni nayo mpamvu ya Rwanda watusakuye ngo ndasenga ngira gute turafasha duke ko ari modele abantu bakundana baziranye noneho kuzimenya naso kumenya umubiri bakamenya n'ibyo umuntu yanga n'ibyo akunda ariko bidakaze dok ukwiye kubwira umuntu ibintu wanga mu buryo butamumenasa kuko ushobora kubwira umuntu ibintu bimumenasa ko wumva umuntu yagukunze noneho mu kugukunda rero ngenze umusore umwe ngiye nguha ingero niko mbaho mu bintu biri sosho nk'ibingibi yego hari kupuri mwizi ndabizi wenda izanabyumva kuko ni kavukire kare ya Nyamirambo hafi n'isoko rya Bigogo munsi nzi yashakanye noneho umukobwa n'umuhungu noneho umusore yagira filosofi ivuga ngo ikintu cyane mbabaze nakikubwira nimbivuga abantu ngo ntabwo ashaka umukobwa ufite nyina hari abantu bateye gutyo witangara hari abantu burya avuga ati sinashaka umuntu ufite ababyeyi n'abakobwa baho batekereza batyo ngo abantu banyira ko bahangayika burya n'abahungu bateye batyo ngo nabashikibe ngo kandi koko bafite ibintu bisasira igitekerezo cyabo ariko bitari byiza by'imyumvire kuvuga ngo abaramu n'abaramukazi baraharasingana ibyo muri sosiyete birahari noneho umukobwa yari afite mama we Nairobi ariko abanyarwanda batatashye ariko waba i Kigali akunda nawe umusore w'umusirimu cyane kavukiye w'imiryogo nawe uramubona w'umukire ufite n'amafaranga wayabonye wa mukobwa ahitamo guhisha wa musore kafite nyina yari umukobwa w'igishongore pe noneho muri mariyaje nyina baraje muri kenya yaweze nk'uko ni iki ubukwe buri ni iki baramukazi bashiki uwo musore ya intelligence nakubwira irakora ubanza umukobwa yabibwiye nyina ariko amaraso ntiyishira baranga barabivumbura barasaga nk'intobo urumva atanavuze ngo ni mama wacu noneho ikintu cyaje kumbabaza nashaka no kuvuga ni bibiri nuko ndibuka ko nyuma amakuru nari mfite ari uko uwo musore yakomeje kubitsimbararaho bari bafite imitungo ikomeye bafite amazu remera bafite amazu i Nyamirambo bafite n'isoko yabo nimo modoka ngo aramubwira ngo bagiye kujya i Burayi ngo bagurishe ibintu byose kandi ntabwo kuba bagira ngo bajye i Burayi koko yagira ngo bagurishe bazabura icyo bagabana badivorusa abanza yibikeho imitungo abadukurikira bajya bakurikirana utuntu nk'utwo ngutwo urumva nawe mukobwa aza kuba intasi nziza ari kumenya icyo impamvu turimo kugurisha imitungo se turimo kumvikana kujya i Burayi ibyo ntabwo ushaka kubita intasi nari ngambiriye ndakwereka ikibi rero cyo kubeshya kwereka n'ikibi cyo gutsimbara kubeshya ubimbaje uburyo kunyara imyeyo n'iki byose dusitofaso abantu batabanje kuganira ngo banamenyane ibyangombwa barabeshyana kugira ngo basigasire urukundo rudashinga dusitofaso amakobwa ntabwo ari umubeshyi wo ku mutima yakunze uwo musore kugira ngo babane abura uko amubwira ati ko yanga abantu bafite ababyeyi nimuvugira biragenda gute
aranyanga umusore nawe ntiyaba flexible ahama kwi kandi icyo nakubiye kimbaje nasha icyo nashaka kuvuga cyambaje natsimbara na banje gususpendinga niki marerezo mu musore afite background ya family nziza nta uza ntigeze abana imfubyi nzika afite nyina giyewe niwe nzi nubara hari nta kintu yashingiragaho kigaragara mu gikorwa cy'umutima kamenye aho yakuye wo kudakutubaha icyo kintu ngavuga ati baganira bavuga ati mudamu avuga ati nakubeshye kugira ngo twubake ariko kujyana mu byeyi nyine ndavuga impaka zazamukiye ubwo rero icyo uvuze ni iki ngiki mu kuganira nuko makuru wamenya ntabwo yakwiye kubamo ikintu cy'amakare ngo tsimbarare ufite imyeyo yanyara udafite imyeyo yanyara niba ari umuntu uzi fiziyoloji uzi biyoloji niki azi ko uzi niyo siyansi ya romansi ibaho sibyo n'imikorere y'ibintu n'ibindi imyeyo inyamirambo nawe hose ababyeyi babikora bakayishyurwa n'amafaranga barahari nanjye hari uwo nzashaka nimero zampamagara urumva ibyo kunyara hari umuntu twakoranaga ahantu ku kigo nderabuzima bitaga kurazo ni mu Bugesera mu murenge wa Musenyi narahakoze ubwo mba nitangayo nitanga abagabo ntabwo mba ndaje gupapira hano noneho hari umujyanama w'ubuzima twitaga ngo aranyaje nayo yarabyitabaga byagenze gute rero yatanye n'umugabo igihe abajyanama b'ubuzima badukaga muri za 2 na kangahe kuko aho nahakoraga muri 2 maybe n'umunani hafi aho ngaho n'icyenda sinibuka neza hafi aho ngaho kuko sinahatinze noneho n'igihe abajyanama b'ubuzima bakusanyaga itorero ry'imbangukiragutabara niho bitwa imbangukiragutabara bizamuka abarimu bitwa gutyo n'uko cyaba bigira abaganga bitwa gutyo n'uko abajyanama b'ubuzima babona uzi ko bagira n'abaganga mu itorero bose bakajya mu itorero baragiye rero igitabo kirangiye ikijyanama cy'ubuzima kiba kiramwometse kimutsinze inyuma y'itente yatanye n'umugabo kubera kutanyara umugabo aramunyaje karatuye yabarongo nibaye niri umugabo umukobwa ataranyaje umugore ataranyaje atubona yambaye akafurubeto yanyirukanye ngo siziraje abantu bajya gutabara se umuntu katabaha ngo baramwishe ubundi bajya kuvuga aranyishe bajya kure baranyaje basanga bafatiyeho kandi yaratanye n'umugabo kubera kutanyara noneho nawe kugira ngo tumwite iryo zina rimufate yahise ajya kwigamba ku mugabo bukeye ati ko yaranyaje wa muginga ati yavuye na kumwitorero ati yaranyaje birakora ariko n'inkuru ziragenda mu cyaro urumva yahise bigerayo nguwo nguwo uwakundana nk'uwo muntu akaguha ubuhamya hashize imyaka nk'icumi n'ingahe mpavuye ariko siporo ko baba bakiriho ashobora gufunguka ubundi mujya mukoresha n'uburyo guhisha amasura ku mavidewo amwe n'amwe nk'uwo nguwo ufite uburyo bwinshi namuguhuza nawe akazakubwira ukuntu yatanye kubera kutanyara akanyara nta mutanyoye ubwo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko nta muntu bishatse kuvuga ko bigoye kwemeza ko umuntu atanyara cyangwa atabyara kuko ibyo kubyara ntabyo wambajije kuko twe mu kiganga abaganga b'urujyana kuroga cyane kuko nta muntu ndimujije kuroga igihe bemeza abantu kuko ibyo kubyara mukwiye gutangira gushakisha urubyaro mushyizeho umwete ku mwaka wa gatatu mushakanye bafite ibisobanuro bishaka uzamubwira tuzabiganireho niki n'impamvu bivuga gutyo noneho rero no kutanyara niba gutinda kubyara kwibaruka kuba umwana wa mbere bishobora gutwara imyaka itatu kunyara no kutanyara bishobora gufata n'icumi n'icumi n'itanu ariko turi ubudede bikazakunda bikunzwe n'iki n'uwamunyaje iyo myaka yose kubera iki rero iyo myaka yose ni siyantifike nyine ni ukuvuga ngo ndetse warize ndabibona kuki usa nk'aho ugiye kwirengagiza ko nta babyeyi bariho b'abagore mpamvu utuba ngo tuna abafeministe birukanwa mu miryango bazira ko ngo batabyara umukobwa n'umuhungu mbese niba urebe ko igitsina kiba determine n'umugabo ndumva umugabo niwe udeterimine igitsina ariko umugore yirukanwa yuko atabyara umukobwa cyangwa umuhungu inzirakarengane ziriho hari abantu batanyara ko batanyajwe ako niko kazi bantu mudukurikiye iki kintu mwacyumvise neza caho akarongo David ubwo bwo agace nk'akarongo ibyo ndabizi bifitiye amakuru ngo hari abantu batagira gute hari abantu batagira ko batanyajwe noneho nka kwa kundi abagabo bagira igitsina y'igireke mu gutanga determinasiyo y'igitsina
par exemple mbere cyo mbere ko mbivuga akaba umuntu abaye victime yayigisa tatanze mu kunyaza nayo gireka tatanze mu kunyaza ayaya abagabo hanini bafite igisa nayo gireka mu kunyaza batendera nyaza abagore babo rwose baba nzira none se ubugira nabi niba ubugize gutwaka n'inko utakorangije uramubwira nabi na bya bifaro byanjye nturi ntubisubiye musobanuye nguvuga uti this is my method of love of niko niko mbayeho niko method yanjye gukunda cyangwa se ngo niba hari yashaka ko improvinga ubye improving ahari gifaru nawe urepete yego urumva kuko ntabwo ngo kuba ngo ntabwo nteye gutya nibyo nakubwiye uramanuka nawe akazamuka sibyo hanyuma araye nawe amudamu nawe araje abaze wenda yibyare nk'umwana yikundira abana badamu bakunda abana ese yikundira zo filime urumva hari umusore wambwiye ngo yigeze gukora sex n'umukobwa ukunda filime batangira sex ya munabaza cyo bapfuye areba filime ayisoza areba filime ngo n'abantu bakundanaga b'intangarugero kuburyo abantu bashyitse ubutoza baje ikintu bapfuye kandi bapfuye ako kantu ariko uwo mukobwa umusore n'abatabera umwana mwiza ntibwiye uwo mukobwa kuko uwo mukobwa akoresheje amaseyanse iperereza siyo yari yarakoze na ribu mu nshuti yashaka kumenya muri anturaje yaba ikintu umusore yaba aramwangiye kuko hari abantu bipima iyo bakundana akavuga ngo ko ntari mubi ku isura abandariza amashuri make nkabona ko ufite akazi kabi famiye nziza everything ariko tuzuzanyaga twapfuye iki noneho ngaramo ngewe yarabimbwiye rero uwo musore yambwiye ati ntabwo numva ukuntu rwose kabiri gatatu ubona abantu batangiye igikorwa nta muntu uhinduka umwe muri mwe adahindutse urumva niba ameze nk'aho ari raporo ya kontabilite akakoze muri kontabilite niba ari muri seri muri seri akaba stado akaba muri stado niba ari ikindi cyo ndetse ngo yarakebukaga niba anayireba kandi pe barabipfuye iyo kupe ndayizi kandi umukobwa nawe ntabizi nubwo umwe yashatse undi agashaka urumva uwo mukobwa wari itari kunyara tubikure muri filimi uhugiye muri segise segise ntakose icyo gikorwa ntabwo nta kintu wahindutseho uko wavuye kwa mutangana mu mutwe ndavuga mu bwonko ko navuye gutara inkuru uracyafite inkuru za byacitse ni kanaka yeguye kanaka yegujwe putin yarashe ibisasu ugiye mu gikorwa n'ibisasu mu mutwe ntabwo wumva ko hari change yakubayeho aya mavangingo araturuka he ndi gutekereza stride afete niyo mpamvu none se nk'uwo mujyanama kazi uwo munyacyubahiro rwose twifashishije ntabwo nta bindi bintu yakoze nta miti yanyoye narabona imbyaro bitinze n'iki byose akabona agahungu na kobwa kandi mu banyaminani ari igitsina kimwe ushobora gusanga nyine n'umugabo nawe niba yarenganywaga katarimo gutanga igitsina kimwe ku bantu bajijutse babizi uko niyo igisi yaziye niyo igireke yaziye icyo kiba gikwiye rero ni ukubanza kuganira abantu bakiri batarana abana kugira ngo umenye aho umuntu ari rigide ashake flexibilite aho adafite ari flexibilite agakabya ashake ubuseriye urumva buri wese azamure egiye abadivine bo bagira igitabo cyo guha amanota urukundo birahenda ariko barabigira bikaze cyane ku bigo nk'ibihumbi 50 ukajya uvivura ukajya ujya wivivura waza abana bamaze gutungana kugira ngo ukavivura utanabwiye na pariteneri wawe bagira ntuzi bagira cate ko ari byiza ni byiza kandi ntabwo ibeshye iyo uvuga ibwiza ukuri ukajya uvivura ngo njyewe ndi gashuhe nta mushyitsi wanze wanjye ngo umugabo reka mvivure umugabo nawe agaragara yavivura ibye mukajya mwabona muri hasi ya senkati musa amakobwa atatu niba tutazamuye ntirwazuzura reka da so urumva rero wamaze ryo kunyara kunyaza kugira ngo utere ubwo ndumva ari bimwe rero ibi bintu byo kunyara no kunyaza ndumva ari bimwe na ya myeyo wavugaga iyi myeyo nayo urumva ko nabyo ni ikigare ni ikigare rwose ni ikigare gusa wenda abantu b'imyeyo ikintu babivugaho ni uko umubiri w'umuntu waciye imyeyo uba usa neza usa neza gute uba umeze nk'umuntu wambaye ikositimu wambaye neza undi akavuga ati rero ameze nk'uwambaye akabodi nta kintu kiriho agasenge gusa akajya mu muhanda abasokuruza barizanye ntabwo ari injiji kandi ntekereza ko nta toca nubwo abantu barimo kubijyaho impaka nta kintu kimeze nka harasimenti iri mu myeyo kuko nagiye i Bugesera gukora inkuru icyo gihe nagiye mu nkuru z'abantu b'abagereza biyunga n'abantu biciye muri jenoside kuruhuha
inkuru imbanye ngufi irangiye vuba n'iki hari kugiye cyasengabo yadutwaye rwose ko yadutwaraga neza hari turamusuhuje turangize inkuru kare none wovuga tujye twibeshya nitajya gutara indi nkuru ngo nyomekeho nakoraga kugiye twakoranaga buryo y'ukuntu abakobwa bigesera muri mindset yanjye barenganye kubera icyo umukobwa yajya gushaka agatwara radio agatwara igare reka mbakore inkuru bakore ubuvugizi ndabizi ko bizagera ku gihe n'inteko zizabyigaho n'iki byose uzi ibintu bankoreye nabaye gifungura mikoro na kamera uwa mbere muhaye mikoro kugira ngo ubone icyo ntabwo ari igare Kugira ngo ubone icyo ntabwo ari igare ariko niba biri muri feelings yabikoresha naryari akabikoresha na nyuma akazabikoresha urumva kubera ko ntabwo azaje gusuzugura ibyo abahanti bakubwiye kereka bakubwiye ngo nutayica ngo uzapfa ngo uzagira gute ariko niba kubwira ngo bizatuma bigenda neza kuri iyo mihanda ikibazo kiriho ngo nta mboherezo kibaho si nk'abantu b'i Kigali bakirahimye bayikira Nyamirambo ku makaro niba gukundira ku makaro urabizi oya umuntu yakuniye ku makaro ariko ntacyo bitwaye kuko egisasayizi bakora abakobwa mu muco abagabo nabo bagakora indi abasore bo bakora iki niba abakobwa bacimyeyo abasore bihutira kujya kwisiramuza ngo bataza bari ifite ikigofero urumva abasore bakajya kuri bakaganira nabo bati ibyo kunyaza tubigenza gute undi atukubita hejuru ugira gute n'iki byose ugiye uburyo ugiye ibumoso ibyo byose bakabiganiraho ariko kandi hari n'umukobwa mwaganira abizi neza iyo mukundana akakubwira uko bigenda cyane ko mu gikorwa cy'urukundo cy'ababana hari ibikorwa baharirana bahanahana bombi urumva bose baba bari mu gikorwa cy'umwe wese ari mu kindi apana n'ibyo kureba videwo abantu bari mu gikorwa urumva ubwo rero umugore niba yumva umukobwa wamunyaza nabi ntafate nawe yinyaza guke uramenye noneho amubwira ati ko numva iyi mihanda ari ibintu udasobanukiwe ikibi kizamo ni amatiko yo kwambukana akabikuye hehe ukabitinyutse ngo nimbona ngo bigenze gutya ugasanga umukobwa cyangwa umugabo yagiye gushaka aho anyaza hirya ngo umugore ngo atavuga ngo abikuye hehe ikiganiro ni ingenzi no gushaka abantu babizobereye urumva simbavuze amazina nk'abamaze hano ariko reka muvuge nawe uzamubona filime ya vesitine kuri bbc bafite dokumentari ye ivuga ibyo ngibyo ukabishaka abasekisologe ntabwo ari benshi ariko abidekaraye abantu bafite bavuga ibishego bakanabishyura amafaranga nyine bakabigisha mugakora visite a domicile umuntu ukamuha amadolari ye ijana agakora seanse ebyiri zo kubigisha ibyo bintu akabona esanse n'iki n'iki mu kuvuga ko icyo mutazi mugomba no kukiga ariko se daje ibi bintu uribuka ko mu muco nyarwanda n'ubu nawe uri kubivuga aha nanjye uri uyoboye iki kiganiro hari umuntu uzacyumva cyangwa uzatureba avuga ati he byacitse uribuka ko iki kintu kitavugwa ibintu biri tabu mu muco ntawe ubyanze buriya ikintu cyose giterwa n'igihe ukivuzemo hari umuntu acuruzaga amasanduku mu gakinjiro akareba mfite amasanduku meza washyiramo abantu bandi bakameza urumva abura abakiriya abandi bafite kuko ari muri karitusi bakababona we kandi avuga ngo afite ameza nk'uyu ya zahabu ibintu byose biterwa na tayimu bivugiyemo aho bivugira ni iki ufashe wenda nka macano amwe n'amavuga kuri politiki ugashyiramo iki kiganiro byaba ari ikibazo ngewe uzantera amabuye ku ishano yawe azanzize ko ndamwanalisite muri politiki na diporomasi wenda nkaba nzi ibingibi ariko nawe azaba yihoye ubusa ntabwo azi renji zanjye z'ibyo nkora aho bigarukira icyo ni kimwe ariko bivugiye ku iriba niyuze muri editora yine yanyu mu mirongo mwasetinze harimo n'ibyo bintu cyane rwose noneho rero uwo wa tabu ntabwo yasabuse karayibinze utabimubwiye ariko ni byiza ko abikora ahitamo mu nshene zose kureba ibingibi no kubitega amatwi tutararengagije ko n'imbohero zo mu mujyi tuhabona ngo zibahehe nibyo koko aba anti benyamin jose nayo bose barabikora ariko bazabisanga no kuri yutube bataje kubeshywa babandi biyambika ubusa biri guhabeshya beshya urumva bafite kontenti kuko ya nyayo
noneho ubisanga seeding n'ushobora kujya muri photo muri muri logiciel zibikora zabyigisha abantu bizikora buhanga babikonserve babigurishe kuje video ibyigisha urumva itanyuze amashuri y'abantu yabi yanditse yabikoze mu buryo bw'ikora buhanga umuntu yagurisha amadolari menshi urumva kugira ngo ababyifuza babikoreshe abatabyifuza nibikoreshe par example muri kongo nyari mu kongo mane ahita ariko kwega ku babyeyi akagura n'umwitangizo wo kuzakwirukana ngahore ubwo mu rwanda baharanira ibyo kunyara muri kongo baharanira kutanyara ku buryo bafite n'imiti yo kwiyumya mu gihe imbere y'imibonano mpuzabitsina avuga ati ntakora ishyano umukongo mani wanyawe pana abangaba batembera mu rwanda abavuga ikinyarwanda kasayo bose wagiye barenze kure ntabwo wabimukoze nk'uko wasanga hari imico ibikozwa n'itabikozwa ariko benshi ndavuze ngo wanyawe bambabarire barahari ko umukoreye kumunyarira ku buriri mwabyenga iminyaga ntora kwirukana tudasubita nta bintu byo gutinda uzabemo mbibazo ntabwo ndimo kuva ari bare kubeshya ariko mu rwanda uganda eastern congo n'iki biri ara mode ahandi biri demode sibyo no one knows ushobora gusanga muri komite y'abanyarwanda abakobwa abahungu abagabo abagore hari abatabikunda avuga ati nimubereye it's okay akwaba y'akaduruvayo ka nijoro akajagari mu bintu by'undi ikintu mpise ntekereza hanyuma uyu muco wo gukuna ni umuco twavutse dusanga ntabwo turi abana ndavuga nge nawe turakuze twavutse tubisanga tuzanabisiga niba ibi bintu ari umuco kandi mwiza ubona bidakwiye ko hajyaho sinzi niba bigakora akademi muri ibintu byo kujera igihugu biragoye sibyo hari imbwirwaruhame mperutse kumva sinanameshoninga ubona yumvanye ariko uko nayifashe yasaga n'usobanura ukuntu hari ibintu bitari byiza by'imico n'ibiva ahandi abantu badashobora kuko bari kuko isi ni nk'umudugudu umwe abantu badashobora kujya guhangana nabyo nk'intambara ariko bacungira hafi ntibajye bapfa no kubikopera uko babonye kose ariko just wabikopeye nawe biri muri rayiti ziwe urumva ukuntu abantu bakwiye kubaho ku managinga igihugu ni minisiteri y'umuco n'inteko y'umuco n'ibigendanye nabyo bisaba kwitonda ntugire ibyo uhutaza kuko uburyo buri butegetsi n'ubuyobozi bwirinda ko hari akantu kabuvaho kakazabwitirirwa kagateza saga ku ngoma iyi ni ku ngoma zihora zisimburana hadutse ibihagize gutya ibi niyo mpamvu ibintu bimwe biza byinifaso inapesi urumva reka nguhe ikizami kimwe ariko umbabare ntabwo nkuvangiye wenda mu rwanda hari igihano cy'urupfu cyihari none se uravuga ko nta muntu urapfira mu cyuho atobora banki ni ukuvuga ngo uriya ahantu kuri banki irinzwe n'inzego z'umutekano ukayipfumura abasekirite bakurasa ariko baba baguhaye igihano nyine kitariho mu gihugu ushatse gutoroka panda gare ubwira uri kurwanya inzego z'umutekano wakubaza impamvu ushobora kurwana nazo kandi mutari kuri karibure yo kurwana nazo batubarwanaga n'iki iyo usanga amategeko ni ukukwereka ngo hari ibintu bibaho bitagomba kuba kuri paburike ushatse kuvuga ngo urupfu rutitwa igihano mwagongana narwo sasa mpamvu ushatse kubivuga gutya no kuba tuba twaratwaye n'ibyo twirirwa n'iby'abapolitiki umubare ntabwo nkuvangiye kuri cano yawe ni ukuvuga ngo ushaka iyi akademi niba ushaka bazamubwira nawe urahaze wenda aho yabira irahari ariko ntabwo bagomba kuyishyira on public icy'ingenzi ni uko ntawe uharasenga uyikora abo bavesitina navugaga nkumva ko iyo filimi ye yabaye akeredite kuko itabaye akeredite inzego z'ubutegetsi zamubaza impamvu yayisohoye agasohora n'umuco n'ikibi ariko abantu baranayikunze baje kurebana mu miliyoni angahe urumva si no kuvuga iki rero ahubwo kubera ikoranabuhanga ririmo kuza n'imbeho za kwimuka nibyo navuze ngo bashobora gukora porogaramu kuri mudasobwa aho abantu bajyaga mu rubohero bakigira gute bakajya gukonda amashyamba ubu ntabwo rema yabyemera urumva kujya kureba byo guca ubusuna bwo gukora imisambi mu cyaro ngo bagere gutusa gusanga ibishanga birinzwe abantu bashifutinga sibyo bashifutinga abana basegonderi bakabiganira
gusa hari kintu nshaka kuvuga hari no buryo bwa kera bukuye kugaruka kuko gacaca niyo yaje gakemura ikibazo n'ijoro cyose y'akora batutse kubera iki se nimbohero zitaza zikanashakirwa mu buryo bwo kubunga mu burere bw'abana bari muri vacances icyo navugaga ibyo rero birakwiye mu misozi mu itorero nkuko bavuga bati ku mashuri y'amasegonderi bagiye bashyiraho utwumba tw'abakobwa kugira ngo bajye babona aho biherera bitunganya bakamenya ko abantu bakadivanse nka bakava ku kumba k'abakobwa tuzi ko ari akagoroba k'ababyeyi hakaba n'akagoroba k'inkumi n'akisoresore nk'ibigo wenda amasantere de la centre de reproduction kera hahoze bitaga foyer abantu ba kera barabizi ibyo bitaga zayiga abantu barabyibuka ntabwo bivuze ko nabo ngo ibyo bitakwigwaho aho bitari kugira ngo abantu babiganirizwemo tuvuge na centre de jeunes kimisagara ikagira iyo departement urumva yego bakazishyira ahantu habugenewe nko kwirebera hagatuwe cyane kuri buri gihe yose umuntu amenya ngo agiye mu biki ibyo bintu byose bakabizirikana uzi impamvu nari mbivuze David na leta igashora amafaranga yabo ba anti cyane hari umwana w'umukobwa ni umuresibiyene yambwiye ko ajya kuba umuresibiyene bwa mbere yabyigiye ahantu ku ishuri yigaga abyigira mu gukuna ari mugenzi we uri kumwigisha gukuna ahita aba umuresibiyene ahereye he aho ngaho mu gukuna bivuze ngo habaye hariho iyo centre nk'uko wabivugaga hariho aba anti cyangwa aba n'abapapa oya mu papa wakoze bakigisha bose izo centre zibaye ziriho byafasha urubyiruko rwacu cyane ko abafite ba nyirasenge cyangwa ba nyina wabo ni mbarwa amateka y'igihugu cyacu abafite ba se wabo bazabigisha uko bazubaka urugo ni mbarwa why not atajyaho izo centre igihugu cyabikora ariko bihera muri ibiganiro cyabikora kuko nk'ubu mu Bushinwa bakora imiti wendeza muri Afurika ariko baracyangwa ibishaka mu buryo buri oganayizidi ntabwo wibwira ko banywa ibinini baracyakoresha imiti ya gakondo ariko nk'ubu bihugu byacu ushobora gusanga umuntu wa gakondo bafata nk'umuntu nyine ngo ni cyenyezi ngo ni iki ibintu nk'ibyo ngibyo ngo ni imiti y'icyenyezi in fact usanga n'ibihugu byacu bikwiye gufavoriza umuco wa kera nibyo navugaga ngo nka za rugero rwa gacaca uko yakemuye ibibazo n'ubundi rero rwakemura bimwe nk'uko urugero rukemura ibindi nk'uko itorero ngo ricinga ngo ridacinga ngo rigemure ibindi leta igakora investment mu kubaka umuco kandi nk'uko bubaka convention bakubaka n'ikigo gikomeye cy'umuco bakanareba niba mu mpamvu zituma habaho za gatanya harimo n'iki kintu cyo kuba umugore atarakunnye bigatuma umugabo amuca inyuma ajya gushaka uwakunnye bakareba niba icyo kintu kiri mu mpamvu zitera gatanya cyangwa niba wakunnye cyane umugabo ikamutera ubwoba ngaho da byose birashoboka urumva ariko igihugu kitabikoze uko tubitekereza hakaba hariho framework byakorwamo kuko igihugu kigira uburyo bubiri uburyo bwo kubakwa bunyuze muri centre muri leta n'uburyo bwa secteur privé burya hari n'ubundi buryo bwa bwite individuel ibyo ukora utanyuze muri PSF wubaka igihugu institution so ni ukuvuga ngo iyo tuvuga gutya ntabwo tuzaba duhamagaye leta n'igihugu mu bintu tubone ubona bidakwiye ko hajyaho ahantu hazwi ahantu hari sefu atari ibi byo kwikingakinga oya reka twemere abantu ntibashaka bikingakinga ariko mu kwikingakinga kwabo kuba ari ukwikingakinga kujyanye no kubahiriza umuco kutari ukwihishahisha kuko bavuga ngo tuvuge wenda ngo amarenje y'umwana ngo bayafurira ngo muri famiye ni urugero ubwo ni ku ruhande rw'ikintu kitari cyiza ariko n'umuco wacu ntitugomba no kuwandagaza ku karubanda kubera ko ari abashinwa bawigana uzi ko n'agaseke baragakopeye ngo niko numvise ntabwo ibyo tugomba kuko umuco ni trésor ni ubutunzi bw'igihugu nta n'impamvu rero kubyandagaza ngo ku muri musozi no byategurwa neza kandi bikanategurwa byubahirije umuco si byo tuvuge niba ari urugero rw'abakobwa rwateguwe rudaciye ingando urumva abo aba anti niba hazaza abantu bigisha tuvuge wenda gukunda igihugu kugira gute ibintu nk'ibyo ariko nawe n'uwo mu anti akazazamo w'ibyo ngibyo si byo noneho icyo gihe urumva n'ababishyira mu bikorwa bavuga bati wenda niba ariyo myeyo hari abayicira abantu aderesi zaziraho ngaho abo ba anti nabo
none n'icyo nakubwiraga cyo navuga cyase secrétaire privé kuko urubona amafaranga ibintu byakijije abantu benshi urumva abantu bakabishora imari none se kakubwira Emma niba umuntu umuntu bihugukiwe azi gufata ayo mavuta y'inka neza akabikora neza cyangwa se byatsi bakoresha sinzi ngo ni biki yaba ko ufite n'umukobwa ubikora uzambwira mu gushakira munaganire wirubavu yambwiye ko byamukijije telefone hajya yikura ku gutwi reka da ngiye meruka acuruza ibintu by'ubusherishe by'igoma by'igoma rwose naho hose ku kivu hose kubona umunyamasheke anumufite na nimero ze uze kubona ziguhe ariko yambwiye ati rwose ni umwuga mwiza nzi Kigali gatatu mu cyumweru haza nkahirirwa mu magorofa y'abakire reka da amafaranga kuri yagiye yambwiye sinjye ko yamene ibanga ni menshi kuko ibyo ni privacy yiwe kuko yambwiye ati sinasubira rwose guhangana na antismagoring ngo ndacuruza caguwa ngo ndazirengana ngo ndagira gute ibintu nk'ibyo nk'ibyo oya reka da acimyeyo acimyeyo ni umukire ngaho rero iyo umuntu ambwiye ko umukire ndabyakira ambwira ko yemutunze mubesheje nari namaje se bona bicamo koko kubona bakuza ati yayaya ati cyakubwira gusa nuko nta wagubana asimbamo wararaye reka da so urumva rero kubyifuza icyo nangagiyewe ni umuntu waba utabikoze akabizira atanabishaka kandi nakubwiye ko hari abatandukana gatanya icyo rero nyine nakubwiye ni uguhuza amakuru abantu bagashaka n'abanje kumenyana ntibabeshyane urumva batari abaporoso abaporoso ariko barwimbi urumva ingo zishakana kenshi ntabwo nabikoreye nibara ariko ariko ema reka nkubaze ikibazo kimwe nayo kubinyuza mu mvugo yanjye mbiganishe ku kibazo nk'umuntu murashakanye murabyaranye hungu na kobwa uzanye impamvu runaka ku mwana wa gatatu n'iki byose abantu bajye hariho n'ibintu bimeze nka chantage cyangwa kubeshya niba wari uzi ikintu umuntu ukamwakira gutyo mukishima mukanezerwa twabonye mwishimye ushatse kuzana impamvu zimeze nka bouquet misere nk'ikintu cyo gushaka kumuhimbira kugira ngo ukigire impamvu siko bimeze oya buriya nibyo tubwirwa ntabwo biba ari ukuri ahubwo inzoka yakwanze uyiha amazi amata ikaruka amazi abantu ko babanye muri bwa bubere bwe kwa kunyara kwe umujije kanyara cyane gute cyangwa umujije katanyara gute umujije ugiye gukura no kugira gute ku mwabanye n'ubundi ko ntacyo yisu ikindi mu biganiro hanava no kwitoza icyo umuntu ikitari mu mwitozo w'umuntu hanava no kuba no gushaka uko yakubaka icyo ndashaka ko yubaka mwaganiriye hanaturukamo ko n'ubundi nta kavuro muri ibyo umwe wese yazize undi bakamenya ikijya imbere bakamenya ikijya imbere ariko badatanya ariko icyo kwitwaza ibintu bya gatanya umwe akabigira impamvu undi akabigira ndetse nkakubaza kuri wa mujyana w'ubuzima twavuze muri ya gatanya bifite iyo mpamvu so far ntayo kuko umwe yirukaniye undi ko ngatanyara anyara mu mahema harashye iyo ni sitari deke ni sitari deke yabayeho ntabwo ari urwo gupapira aranyaje neza yitaba ndamusuhuje ahubwo nakurikira kino kiganiro hanyuma rero David tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu inama ku ba jene bacu cyangwa se si aba jene gusa rega n'aba baba bamaranye igihe kuko urumva nibo basaba izo gatanya bapfuye icyo kintu inama jya nagira abantu ni ukudasirimuka ngo turenze uru Rwanda dutuyemo uyu munsi uru Rwanda turimo uyu munsi nanone uko mapu y'u Rwanda imeze uyu munsi ruri munsi y'urwara Rwabugiri kuko urwara Rwabugiri abagande bararutwaye abazayirwa bararutwara nibyo birirwa bidegembye urumva sasa u Rwanda dufite rumaze imyaka myinshi ari rwo abakoloni bagize gute ni rwo repubulika zasimboneyeho n'iki byose ntugashaka kumva ko u Rwanda virtuel u Rwanda culturel sibyo uko utapfa guhindura imipaka y'u Rwanda uko wishakiye kose uko ushushanyije uyu munsi ntabwo igihugu kiri fizike igihugu kiri mental psychologique culturel everything ntugashaka no kuva guhindura imipaka y'u Rwanda mu mico uko wishakiye sibyo ni nka wa mudepite turimo kumva ngo bajije ngo kongo yanyweye akagira abanyarwanda birukana bazimu bakoresheje inzoga abanyarwanda bakagira gute aho sinaharenga kugira ngo tukubagire ikiganiro donc iyo nzoga iri mu muco w'abantu sibyo n'inganda zabaje mu Rwanda zirazwi
sinshaka kuzivuga n'izirimo kuza n'izigira gute ibintu nk'ibyo ngibyo wabanje gukunza guhagarika inganda ziriho n'izirimo kwangiza n'ubwenge bwa muri iki gihe mbere guhagarika abantu bazinyweye tutarabona ugira umwete mu guhagarika izo wizo reka abantu bazinywe nyine hashyika ari kubazikora kandi cyakigo kigashyiraho ikimenyetso cy'ubuziranenge aho se cyose kwatira ngo nakuvangira ikiganiro ushaka kwereka iki rero niba u Rwanda rudahindagurika imipaka uko bwije uko bukeye ngo tubone ngo rwari triangle ngo ngo gitangire uzi ko ari nk'ibihugu bifite n'amazina bitewe no ku mipaka imeze buriya US France yitwa hexagone niko abaturage babayita iyo uvuze hexagone uvuze ubufaransa iyo uvuze gutya na gutya abantu bakushaka kubaka igihugu bitewe na purabyifite sasa aha ntahatinze imyubakire y'igihugu n'imiterere yacyo ku mipaka imeze ndetse kera tuvuga ko byari binagutse uyu muco abantu bapinga abantu bazisanga abantu badakuze bazisanga nk'aba muri Congo babusigaye babusigasira abafumbira babusigasira abo muri Ankole b'abahema nayo ni bose bafite inyoko nyarwanda n'abandi bose babusigasira karabwo babusigasira hano babonye bawuca amazi bagira gute u Rwanda rutapfa guhindura umupaka rero ntuhindure ikirangantego hatabaye itegeko nshinga ntuhindure itegeko nshinga ridatowe ninde wabwiye abantu ko umuco twaje dusanga abantu bagomba kuwucamo karama ko bishakiye kose gukunda guca imyeyo ni umuco ariko nkuko nta muntu ukiri indirimbo ubaze igihugu ngo yiba ameze gutya kuko ubona ko bataracyurutse idarapo buri munsi ku wundi nkuko byahoze kera nkwereka ko change nazo ziba mu buzima niba nta wuzira ko atacimyeyo nawe wica amazi ko guca imyeyo ngo byite amazina ngo ni uguhora singa ngo ito cango n'iki bintu nk'ibyo ngibyo no ntabwo iterambere riza gukuraho umuco twaje dusanga w'iki gihugu cya durowinze n'abasogokuru kikaba gifite imipaka ndetse iri hasi y'izo badurowinze bakarwana bakagira gute bagura igihugu bagura umuco ibyo bintu abantu bagezeho rero no kuvuga ko bacishamo ikaramu uko utagera ngo uvuge ngo noneho ngo Rusizi ngo ibaye ya Kongo witanga n'umuco ngo uhereze mugire gute umenye ko igihugu kibumbiye muri ibyo byose niyo mpamvu aho minisiteri y'umuco iyo minisiteri y'abanyamakuru mu gihe itangazamakuru ko leta yasanze mu bihugu bya muri RGB mu gatorongero mu gahenengeramo ariko umuco ukagira minisiteri ubushinzwe ni uko kwereka ngo media ses ubutegetsi bwa kane nta minisiteri ufite hano mu gihugu nubwo ufite uburyo bigenzurwa ariko umuco wo ntabwo igihugu cyawuciye amazi cyawuhaye ibiro kiwari n'ibiki byose kiwari kino minisitiri n'ubishinzwe n'umunyamahanga atari ibintu by'ibyo byose bivuze ngo izi noti ntabwo umuco ari ikintu cy'akantu gatoya mu kuko utaba gatoya wifata iyo wigize ngo ubicishe n'ikaramu kuboneye kose upfa gusa ko wari udafite ingano byo utabizira sasa rero ibyo wavuze uwatwaye imbohero ni nayo ni nk'uko yaje agatwara Rusizi bring back our imbohero ushyireho ugenda ushyireho ntuze ugenda ushyireho hashtag ko numva byegereje umutima cyane David babigarure urumva abantu batorezwa n'ibyo ngibyo atari gutozwa n'ubonetse wese uwafata amavubi wese agapfa gutoza amavubi ashwi kubashaka koci w'amavubi dufite itorero rukerereza waratari bya kera bashyitse ahantu hakomeye hose bikanasorekera igihugu biriya ni umuco niba ibiryo bisigasirwa byubakanwe n'umuco isheni kimwe cyo kuba wandya ikindi kibe wamera no umuco ni umuco niba koko umuco urakura hari n'iputi zakongerwamo it's okay ariko kuzikuramo atari nawe wazubatse seka nkubaza ubundi umuntu ufite copyright yo guca imyeyo no gukunyaza no kugira gute niba tuvuga ibintu nka ruganzo cyangwa undi muntu iyo copyright urayicisha mo ikaramu gute mwabivuganye igihugu narimo nganira abanza ni Mugabe ku biganza kwiza gukorana reka nawe muri iyo credit ambabarire arimo asobanura abantu ukuntu ubutaka irandi y'igihugu burya ngo n'amazi arimo n'ikirere niyo mpamvu bicungirwa umutekano byose akaba n'ingabo zo mu kirere byose wavogereye ikirere uvogereye ubutaka bw'igihugu nturabona basi irageza ku butaka ubwo itegeko ntiri impamvu impamvu zandi ngo rugero ni ukuvuga ngo iki igihugu si ubutaka gusa niba igihugu kirimo n'ikirere kikabamo n'ubutaka n'amazi n'ibindi n'ibihumeka n'ibiti bikigize kuko utagira ngo uhanyuze igiti be kugufunga wagwa nk'umukindo bakaguca amande nugonga n'umuco baguca amande ko wagonze umukindo wayamuca noneho shimangira he kugira umuntu uzira ko iki atacyumva ariko niba atacyumva adafite aho agikura ngo acyumve hashyirwa aho acyumvira atacyumvishijwe nabi ahubwo afite amatsiko amahitamo aba yagiye gute habatizwe uwemeye ntawe bapfa kudubika urumva cyangwa kwita umupagani utarabuze aho wigira iyoboka iyobokamana nta kundi rwose nubwo muri segonderi nk'aho umugari w'abashinwa bashyiramo iyo migoroba adura amashuri agiye kujya atangira atinze bakabwira abantu ati hari ahantu abari banyura hagati ya saa moya n'igice
Asante sana ndagushimiye Emma.